bimwe mu biro tugira buri munsi. So ndagira ngo nkubwire Ingabire Victoire umuhoza kubera ko nta wakugize umuvugizi w'abanyarwanda kubera ibyo bitekerezo bikocamye binapfuye ugira nta n'umuntu ushobora kuba yanakugira umuvugizi w'inzu yawe utuyemo. Wowe urambuza ngo kujya kuri televiziyo y'igihugu nkande ko wamaze kwiyambura ubunyarwanda utakiri umunyarwanda ubu bivuga nkande nkuko wagiye aho ngaho kuri iyo mizindaro rutwitsiye za YouTube ukamvuga uzongera nanone ugaruke ubivuga nkande wowe nkande utanatanga n'amafaranga y'umutekano n'ayibishingwe wamaze kwiyambura ubunyarwanda ubivuga nkande. Ibihe byiza kuri wowe ukora subscribe kuri Kasuku Media TV uramuhunga abanyarwanda je twizwa mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Banyarwanda kazi nicaye ahangaha ngira ngo nsubize uyu mugore wanyiyenje hejo bundi avuga ko ngiyewe je twizwa mpango ntemerewe kujya kuri televiziyo y'u Rwanda igihugu cyambyaye nkaho wenda hari imiziro mfite yo kutajya kuri televiziyo. Uyu nta wundi wabivuze n'uyu mugore witwa Ivu Ingabire Victoire umuhoza. Reka nanjye ninjire mu kiganiro musobekemo gake. Ingabire Victoire umuhoza uyu mugore abantu benshi cyane muramuzi ni umugore wasaritswe n'ingengabitekerezo ya Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994. Ibi rwose ntago ari ibintu mubeshyeye si n'ibintu muhimbiye nta n'umunyarwanda utabizi. Ingabire Victoire kuba byonyine waravuze ko njyewe ni ukuvuga ngo wari ugiye kunyambura uburyo bwo kuba ngo najya kuri televiziyo igihugu iyo umbonye ubona hari umuziro n'umwe mfite nkawe. Ingabire Victoire umuhoza uyu mwumva avumvura hirya no hino ku bitangazamakuru ni umwe mu bantu bahagarariye umutwe wa FDLR arizo nterahamwe. Uyu mugore aherutse no kumbwa ku bitangazamakuru hirya no hino ndetse n'imizindaro twitsiye za YouTube ashyigikira abo bita ngo wazarendo. Ingabire Victoire rero reka nze mbanze nkubwire wowe uvuga ko ngo televiziyo y'igihugu sinagakwiye kwijyaho ngo kubera ko abanyarwanda bayitangira ngo umusoro ngo n'ibiki byose ndagira ngo nkubaze wowe umusoro utanga ni ubuhe? Ese ninde wakugize umuvugizi w'abanyarwanda? Icyo kintu nkunze kukikubaza buri ninde wakugize umuvugizi w'abanyarwanda kuri umuvugizi w'interahamwe wagumanye ibyo ninde wakugize umuvugizi w'abanyarwanda? Urajya kuvuga umusoro ntutanga umusoro yemwe n'amafaranga y'irondo ntujye utanga amafaranga y'irondo wavuze ko ngo uzayatanga ari uko ngo FDLR imaze gufata igihugu cy'u Rwanda nibwo uzatanga nibwo uzatangira gutanga amafaranga y'umusoro ndetse ngo n'amafaranga y'intuza n'amafaranga y'umutekano ubwayo yarakunaniye kuyatanga ibihumbi bibiri cyangwa se ibihumbi bitatu by'umutekano byarakunaniye kuyatanga yemwe n'amafaranga y'ibishingwe iwawe mu rugo ahantu utuye wanze gutanga amafaranga y'ibishingwe ngutegereje ko uzayaha FDLR umunsi ngo yamaze gufata u Rwanda bimwe mu biro tugira buri munsi. So ndagira ngo nkubwire Ingabire Victoire umuhoza kubera ko nta wakugize umuvugizi w'abanyarwanda kubera ibyo bitekerezo bikocamye binapfuye ugira nta n'umuntu ushobora kuba yanakugira umuvugizi w'inzu yawe utuyemo kuko bose barabizi ko uri ikirimarima ikintu kiri aho ngaho cy'ikirogoryo kidafite ubwenge buzima butekereza nk'uko abandi bantu bashobora kuba batekereza ku bijyanye n'iterambere ku bijyanye no kubaka igihugu. Ingabire Victoire nagerega ngo mugire inama aho kugira ngo ujye wirirwa uvuga ubwo burofa bwawe n'ubucucu n'ubugoryi hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda uzasubire muri Netherlands.
abaruzajya kuvugira ibyo ngibyo nkuko nabo bandi bose mukorana bavuga nk'ibyawe nkuko birirwa bomongana mu bihugu by'amahanga birirwa babundabunda hiri yongi na uzave mu gihugu rwose wigendere wowe urambuza ngo kujya kuri televiziyo y'igihugu nkande ko wamaze kwiyambura ubunyarwanda utakira umunyarwanda ubu bivuga nkande nkuko wagiye aho ngaho kuri iyo mizindaro rutwitsi ya za YouTube ukamvuga uzongera none ugaruke ubivuga nkandi wowe nkandi utanatanga n'amafaranga y'umutekano n'ayibishingwe wamaze kwiyambura ubunyarwanda ubivuga nkandi njyewe njya kuri televiziyo igihugu nk'umunyarwanda wese nta muntu bajonjora bavuga ati uyu nguyu ntiyaguye kujya kuri televiziyo y'igihugu uyu yajyaho uyu yagera gutuyajyaho ariko umuntu ufite ibitekerezo bikocamye nkawe udafite igitekerezo na kimwe cyubaka abanyarwanda ndabizi neza kudashobora kuba wanagerayo kubera iki ubwawe ipfunwe n'isoni n'ikimwaro ufite z'ibyo wirirwa uvuga ntizanatuma unasaba kuba wajyayo ariko njye narabisabye barabinyemerera njyayo gutanga ibitekerezo kandi atanze ibitekerezo byubaka uzajye no kuri YouTube ya RBA uzasanga ibitekerezo byanjye biriho rwose abanyarwanda baranabishimye ariko se nkawe wowe ninde ushobora kukumva ninde wagutega amatwi ko wamaze kwibera icyomanzi kiraho mu banyarwanda ubu koko umuntu ungana nkawe unabizi neza ko wavuye imageragere kubw'imbabazi za nyakubahwa Perezida wa Repubulika wagakwiye kuza ugafasha sosiyete nyarwanda kubaka igihugu kituganisha ku iterambere ariko wowe uri muraza kudindiza sosiyete nyarwanda uzana amacakubiri ivangura ndetse no kumvikanisha ko uwo mutwe w'iterabwoba wanyu ndetse n'izo nterahamwe ngo ziri hafi gufata igihugu cy'u Rwanda ryari ariko wajye ugira umutima nibura wa kimuntu mbere yuko yo kuvuga apana kuvuga nk'umuntu wakubwiye cyangwa apana kuvuga nk'umuntu ushaka kujya gukora ibikomeye koko umuntu w'umudamu ungana nkawe ibiri nete bibi ndimo kuvuga nk'umuntu wakubwiye uvuye wenyine byubaka buriya uyu mwana n'isoni bigutera kweri urarizi ibyo wowe na bene wanyu mwakoze hano mu gihugu cy'u Rwanda ariko uracyongera ushimangira igisongo mu gisebe kweri Ingabire Victoire wowe uyu munsi nirinze kugusobeka ari byo wita gutuka ndavuga nti reka wenda ngerageze nkubwira amagambo ari mu bwenge atuma ugenda ukicara ukitekerezaho kuko mpamya neza ko kuva wavuka utaricara ngo ubitekerezeho urabyuka gusa ukajya muri miriwari ukireba muri icyo gisura cyawe ukagenda gusa nyine uri ikintu agazi kiri aho ngaho ibyaho ari ugutekereza gusa no kurota imihoro nta kindi kintu ushobora gutekereza mu bwonko bwawe uretse gusa imihoro kweri wumva ko uru Rwanda rukiri muri ibyo bintu wowe watekereza ariko se reka nkubaze mumaze imyaka myinshi cyane muvuga ko iyo FDL rukorana nayo iri hafi gufata u Rwanda ngo iri ku mipaka ngo igeze gute na gute ese ko nta na rimwe nari numva mwanageragejeho gato ese ku myaka yawe Ingabire Victoire wowe urwo kujya uzaha ngaha ku mbuga nkoranyambaga ukirirwa uvuga uburofa kandi ubwo abantu bakora contribution bakakujyana indera bene wanyu bagasakuza ngo Ingabire Victoire ngo yajyanwe indera gutya ariko jyewe numvaga abantu b'abaturanyi bawe bagakwiye gukorera fundraising bakakujyana indera kuko wemenya byarakunaniye
umunsi ku munsi wirirwa uvuga amafuti, wirirwa uvuga ibinyoma, abantu bakakunyomoza, ariko uracyakomeza ku insista. Idio, uri idio. Buri aragiraga ngo wenda ishuri umuntu arijyamo kugira ngo abashe kuba yajijuka, ariko wowe ahagakwiye kujya kujijuka harushije kumubujije. Ni ukuvuga ngo Ingabire Victoire uri injiji okare, ari nayo okare se burya gusara okibe, kuko ibintu byose uvuga uretse wenda ubugome n'ubuterahamwe bukurimo hayiganje akiganzamo n'ubujije, ariko ubuterahamwe bukarushaho kuganza nanone okabyaraho. Sinzi pe, sinzi, nirinze kugira imvugo zikomeretsa cyane nshobora kuba nakoresha, ndavuga nti reka twanalize, twanalize nk'abantu bagiye ku ishuri, uretse ko wenda we ryagupfiriye ubusa ryajemo imihoro. Ni ukuvuga ngo ibyo utekereza gusa ni buri munsi ni imihoro, ni ukurimbura Abatutsi, nicyo kintu kiri aho ngaho kikurimo, uretse ko rwose bitazigera biguhira kandi nawe urabizi. Inama nongere nyikugire bwa kabiri, aho kugira ngo ujye ukomeza guspreadinga ibyo bitekerezo byawe uzasubire muri Netherlands. Icyo nicyo nakubwira cyo cyonyine. Banyarwanda, Banyarwandakazi, abantu munkurikira kuri Kasuku Media TV, uyu mugore nagira ngo mumubwire muri comment, kuko wenda ashobora gutekereza ko Abanyarwanda ngo bashobora kuba bamwumva cyangwa se wenda bashobora kuba bakurikirana ibyo avuga bikocamye birimo ibintu by'ingengabitekerezo no gushaka gutandukanya Abanyarwanda ariyo twita amacakubiri. Nta nzu urubuga umuntu wese wakurikiranye ino video mugira inama uyu mugore mwisanzure muri comment. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mwisanzure muri comment mumunere, mumunere. Yes, murabizi ko makunda cyane, akanga gusa kara akantu gato cyane agira ngo nsubize kubyo ivuya mvuzeho, ndetse naramugira inama. Naramugira inama mubwira ko rwose gahunda twebwe ni na yindi mwaka utaha 2024, gahunda ni yayindi ku gipfunsi. Umusaza tukongera tukamutora gahunda ni yayindi. No, ndabizi nareba ino video akumva na kano kantu mvuzemo karaza kuza kumurya ahantu bigitwara ibimurya. Ibimurya ahantu habi cyane, ibimurya ahantu habi cyane, habi cyane. Reka ndeke kuvuga byinshi, mukore subscribe cyangwa mururere.